Niko mudugu, komo n'ibintu biza kugorana. Imboga rwatsi muzikuyeho, amashu, dodo, ubu se n'isombe ntimuza kurikuraho, kandi ariryo mucecere kujya asora umuntu akabona icyo kurya. Ariko makanga uba muzima. Ni imboga rwatsi ngo baziciye, ngo amashu, ngo dodo, ibyo ni ibiki uri kumbwira? Tugomba kubica nyine. Mujya gukoresha ibifumbire bidafite ubuziranenge kubera iki? Hari amafumbire afite ubuziranenge. Eh? Ahubwo gira vuba mu kandi kanya duhurira ku ipironi. Nabarwaga namaze kubabwira. Babwira akantu k'ubwenge mbafitiye. Akantu k'ubwenge. Ariko Rwaga, ubu izi système buriya leta iri gufatangiza uko ziri kunshanga. Ibaze nyine, imboga baraziciye, amashu baraciye, isombe baraciye, kandi urabizi abanyamutunzwe n'isombe. Inangahera isombe ku buryo bwose wowe bushoboka. Ndebera nyine nawe, turabona ari byo koko. Nawe umbabarire umbwire nk'uko ubimbwiye, leta iragiye iciye imboga, dodo, amashu, noneho n'akandi kantu ngo n'ingurube baziciye. Ubwo se tuzabaho gute? Basi namba natwe cokana azabaho gute? Wa wundi harya bagendana n'indi. Gapenshi rero gutya kano kanya arapfuye. None ingurube baraziciye, umuvandi barwara bwakino arapfuye, birarangiye. Ingurube. Oya, imboga baraziciye. Buriya ku banyamururu inyama n'isombe ni kirazira, byacitse umenye ngo bwakizaje. Ni ukuri makope. Basi mudugu, muragakureho ibishu na dodo zitwongerera amaraso, muzikureho. Icyo nzi cyo, iriya nama uri kuvuga ngo tugiye kujyamo na ba Rwaga, sha na ba Rwaga ntibabyemera pe. Ariko makanga ugira ubwenge. Mu kandi kanya nuzana ibitekerezo nk'ibyo ngibyo yari ku nama nzaba nateguye. Turaza gupfa ubusa. Icyo nzi cyo, izo nama zawe mukure mwayo mashu, ariko dodo z'utuziranenge ya sinabyemera. Ngo we sha makanga, nizera ko saa 8 duhurira mu nama. Kandi iby'ifi ko biri mu mazi, ibyo yikora igeze mu mavuta wampe sireho. Nawe umbwire nyine noneho ngo gapinje. Ahubwo ejo bundi numvishe mudugudu ngo ari kudushaka ku ipironi. Imba agiye kutubwira iki? Imba agiye kuduha imfashanyo? Kuko bino bintu ntabwo twabasha kubibamo. Ngaho tekereza, imboga niba baziciye, amaraso arongera guturuka he? Tugiye kwibera ba bukoyo nyine. None sakira irego no gukaraba. Sakira irego gusa, tekereza. Basi n'imboga baraziciye, nta nubwo ziryoha cyane. None n'akanyama shaka benzi. K'ingurube nabwo. Babuze gukuraho basi urw'ihene. Cyangwa amafuku basi. Iyo bakora n'amafuku wenda z'ingurube zikagumaho. Ariko wenda sinzi, kuko mudugudu yampamagaye arambwira ati yavuganye na ba makangara na ba mibarati bose, tugomba guhurira hehe? Ku ipironi. Twebwe tugende turebe nyine ibyo atubwira ari ibiki. Yihangane, sinsanga ari amabwe yo kuvuga ngo tuve ku nyama. Ku mwari uvuze ngo akureho amafuku, ayakureho ntakabenzi sha. N'imbeba nashaka zikureho. Hari n'abandi barya n'ibikeri. Nta kibazo. Ubwo ndi kwibaza ngiye, mudugudu yabuze ibintu akuraho? Bari kujya gukuraho dodo, bagakuraho inyama, amashu, iki n'iki, ibishyimbo bakabireka, indagara bakazireka. Amenye sindi kumwe n'abangoye. Makoto, gahunda ni gahunda, ubwo duhurire ku ipironi. Ariko nkamwe tuvugisha ukuri, buriya ni ibiki bari kujya bazana? Ngaho amashu bayakureho, dodo bazikureho, bari kubona tuzabaho gute? Ngewe n'ibisombe buriya sinjyana nabikunda cyane kurusha amashu cyangwa dodo. Nagiye kumva iriya nyana y'ingwe y'umuyobozi ngo bakuyeho imboga, basize indagara. Nk'ubu ngubu nkatwe ko tudashoboye indagara, batubwira tukamenya ibyo tugiye kuzajya turya, sibyo? Reba nk'ubu ngubu bakuyeho akabenzi, gapinja azabaho gute? Gapinja azabaho gute? Gapinja ni ibigoye. Oya, uretse na gapinja, mudugudu yihangane cyane aze kiriya kinwa cyasize ku murongo. Niba bashaka bakore ibiribwa cyangwa ibisusa, babikore byose babijyane, ariko umuntu yaza gukuraho inyama ndamukubita jidangare atakahapfira njyewe. Kamemu vraiment, donc ngewe uriya mudugudu naramubwiye: "Mudugu, mukoreshe uko mushoboye, mukoreho ibyo mushaka." Arambwira ati: "Rwaga, turi kubyigaho, tuzakuraho ibyo tugomba gukuraho." Ikintu cyambabaje iriya nyana y'imbwa y'umuyobozi ni ukuntu yakuyeho akabenzi sha, kuko natangiye mbibabwira. Ngewe nimba adafite ukuntu aza kubihindura ngo akureho indagara, turaza kubonana njye nawe. Hari n'abatazabyihanganira. Nk'ubu ngubu, reba nk'ubu ngubu papa wawe yanze kuza mu nama, ni wowe yijemo, sibyo? Imyanzuro iza gutangwa uraza kumubwira uti? Akina n'ibindi byose, acunge cya kinwa cyiwe. Nibeshya akavuga ngo barakora inyama z'akabenzi, aranyica. Kandi yabivuze kare. Oya, njyewe aranyica, araza. Twanamugane, reka tumutegereze turebe naza aratubwira icyo banzuye. Azazi ko ari bwicare mbagiye kuvuga ngo arakura inyama z'ingurube. Arakagenda. Gusa igihari cyo umudugudu nta mpuhwe abafitiye. Wenda nawe ni amategeko ahabwa, ariko nawe sha nabonye abishyigikiye pe. Irangeru mudugu, urakoze kuza. Ariko mwe abaturage mugira ubwenge cyangwa nta bwenge mugira? You think say they wise? Hari sibo ntaciyemo mvuga inama. You are a mumu man. Mibara ati na buriya burebure buriya nazamuvunamo, urumva? Njyewe ntangaza inama, ndungwa no kubona abantu bane. Ariko mudugu, byukara kandi kwibaza muri kwa gutwera twasinziriye. Unuvuga ngo nta bwenge tugira muri twese, ndugenda ku bwenge bwawe. Mudugu, ugira Imana udacunze umunwa wawe. Nimba ibyo tukeka ari byo kutubwira, uravana urarira inkoni. Tena kandi, I mean, mudugu, ibibazo twiteze ntaba ari byo tubwira, kuko naba ari byo njye nizo nama sinazumva. Inyana y'imbwa, uragira ngo hari ikindi igiye kutubwira? Mudugu, ndagira utubwire, ni ukubera iki mukuyeho akabenzi mugasiga indagara? Ubwo Rwaga, ntitaye ko Arsenal iri kuntenwa muri iyi minsi, nagucapa urushyi. Akabenzi bagakuyeho, wazi ingaruka kari guteza mu baturage? Wasigaho indagara kaya makopero, ntitaye ko wambaye urukweto wagira ngo ni imfashanyo, urugofero wagira ngo bagatanze muri Croix Rouge. Uri kubaza iki nkawe we makanga? Niyo mpamvu wagira ngo nanjye zikorera gacaca, nawe ukubita urushyi. Reka amatwi wumve ibyo ngiye kukubwira. Mva mudugu, ngiye nkubwize ukuri, ibyo uri kuza wigira umenya aho ubyigirira. Izi nama zawe zidafashe, niba ngombwa uzatuba inzara ba gitifu. Oya, wowe mureke ibyo bavuga ngo namba akagwefero k'imfashanyo, inkweto ngo z'amareke. Oya mudugu, iby'imboga byo nabyihanganira ukazikuraho. Reba none rukarabura, nzi ko imboga arizo zantomora ngaba inzobe nk'abandi, ariko inyama zo uranyica. Ariko makopera, tugaruke ku bintu. Niko wa nyana y'imbwa, twebwe tuba inzobe uri sha makopi, icyo gikara cyawe nico mu Bugande. Ubwo buryo uri ikigurya kwanza kubera kano kana hambese mbona ungana ubwenge na mudugudu uko kimeze. Utubwize ukuri, nimba nawe wateguye ibi binama byawe uje kudutinza hano, watubwira, tuba dufite byinshi dukora wa nyana y'imbwa we. Nagire vuba tubwire twigendere. Ariko Rwaga, wanyibasiriye, ugeze naho mbwira ngo ndimbwa makopera se, ruriya rukara rwe rugutwaye iki? Eh, mama yangu. Ariko wacana we isura yagiye Kristi. Ndugu rwose, viye bagiye ku kazi. Byaba yagiye mu kazi, akohereza umwana ngo ntaze yumva inama, none utangiye kumutuka. Iyo mvuze inama y'abantu bakuru, ntabwo mvuze inama y'inzupende nkawe. Wetin be this? Nizere ko ibyo ngiye kuvugira hano uza kubimubwira. Ubwo reka twanzike rero. Mu nama mperukamo batubwiye ko hari ibihingwa ngandurarugo, bikaba ari nabyo biri guteza ikibazo mu baturage, bakaba bahisemo kubikuraho. Murumva, nk'aya makopera ndumva bifiteho ikibazo. Ziko iwanyu muhinga dodo. Mbese ibyo bihingwa ni ibi? Ibyo bihingwa harimo dodo, intoryi, amashu n'inyanya. Bitise n'isombe riraza kuvaho. Makopera, nabonye ufite ikibazo cyo kuvuga ngo dodo ngo baziciye. Ndabizi nizo zari zibatunze iwanyu. Njye ndavuze ngo ziba ndagututse, nimba waba ujye mu cyamabuye kwiyahura, urinda uvuga ngo mu rugo turandure dodo, uraba tuzabaho gute? Ubwo rukara rwawe urihangana, rwaguma kuba urukara, sinjye bigizemo uruhare. Urumva, ubyuka ubwira meri wawe na biriya bisigaye ajya kubizana bihereze Matiso. Njye inama zanyu iyo mwazanzuriye ntabwo watureba. Urumva? Mudugu, uraza kutwica kuba kunye, ntabwo wambuza kurya, ndibibona ntibinashoboka. Makanga, ndabeshya? Ibyo byihorere. Dore nk'iki nacyo kabwe, urambaza iki makanga? Iwanyu mba muhinga amashu, nta ruhare nabigizemo. Urumva, tubwire papa wawe yihangane nyine, ntabwo ari bupfe. Ngewe nyuma y'uko mudugudu avuga ati amashu mu rugo tuyarandure, ndakwizeza yuko kugira mu rugo rwe tuyakure mu murima uzatuzanira tarifu. Sinjye wabishyizeho, byashyizweho na gitifu n'umuyobozi w'imirire. Y'ibisimbura biriya bintu, amashu, dodo ndetse nayo n'izo ntoryi. Ntarabibona waba umbwira iki se? Mudugu, nyuma y'uko umara kuvuga ko intomati zizarandurwa, reka izirimo tubanze tuzigurishe. Ubwo nawe uri kuvuga nkawe papa simuruzi, uri kubaza iki? God have mercy upon us. Inyanya mama wawe ukora akazi cyose, niyo mpamvu bamvuza induru se. Nzirya kangahe? Ugenda umubwira ngo murasubira muri bwaki, zavuyeho nazo zavuyeho, ntunkanurire. Si ikibazo, ntanamenya ko basi ari Niko uturungo bimeze. umuntu. Nta niko bimeze. Kandi Rwaga, nanga imikino ugira. Wa mbwa. Mu kandi kanya wambwira ngo ndi inyana y'imbwa kuko bimbwiye bwa mbere. Wihangane inshuti yanjye, iwanyu ndabizi muhinga karengera. Njyewe ikintu kimbabaza ni kimwe: iyi ngeruza ngo ni mudugudu, kuba yafata urwagwa ducuruza ikajya kuduteza abayobozi, nicyo kintu kiza kuguhereza umutekano. Ruriya rwagwa ntabwo ruba rwapimwe muri harya muki, ntabwo rwemewe na RDB, ntabwo rwemewe na cya kigo gishinzwe gupima ubuziranenge, ntabwo rwemewe. Mudugu. Ejo bundi noneho twari twateye n'intoryi iri hepfo mu Cyandarama, aragiye yoherejemo nimba ari kongwa, intoryi zose zikoze iki? Ziragiye zirapfuye. Mudugu, njye nawe dupfa iki? Muyobo, muragakureho iyo nzoga. Ubu ngubu Kirisiti uri kumuharasinga uvuga ngo inyanya bacuruza ntibazireke, sibyo? Bazireke. Nk'ubu ngubu warya indagara zitarimo inyanya? Tubwire. Oya mudugu, ni ukuri kumarika nkubwire, uretse ko abayobozi b'iyi minsi mwese mwajya mwaratokuwe. Protogene akiri umuyobozi byatumye tumukuraho, yabonaga umuntu agenda yambaye pocket ngo ntabwo byemewe. Gute bakuza pocket ku ipantaro yiguriye? None nawe reba ubwo uzanye, ubwo bworyi bwawe turabukuziza. Njyewe ugiye ngure ku mboga rwatsi. N'inyama uranyica. Ibitari ibyo, wowe uzazire muri dodo ugiye kuzirandura, ndabona ntyaza umupanga w'amaguru nzatema. Rwaga, rero ndakubwiza ukuri, ngiye kirenze kuri ibi, ntitaye ku byo mudugudu yatubwiye, ndahamya neza ko 100% tugiye no gutaha ntacyo twanzuye muri iyi nama, kubera yuko ibyo atubwira byose ni amafuti. Noneho ikizakwereka ko uyu mudugudu ari n'inkandagira bitabo, reba nk'igihe ahereye avuga ngo inama, inama, iminota ingahe irarangiye turi mu nama, ntaranavuga umwanzuro. Mwese mumaze kwibaraguza ubusa, nta n'umwanzuro nafashe. Umwanzuro ngiye gufata, nta wundi muntu wemerewe kurenzaho n'ijambo na rimwe, murumva? Noneho bititaye ko navuze nko ku mato ry'inga make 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 akabenzi, nzongera gusanga hari umuntu wabaza ingurube wiwe azahita ayikurikira nawe. Mudugu, wangira iki nkubwiye ko ngiye kwigendera? Iyo nyana yimwe ngo nakugira ngo iki? We rwagasinyana nawe mu kandi kanya wabwira ibuye ryakuraramo. Bo umwanzuro wa nyuma ndakuka, ntacyo ufite cyo kuwukoraho, kandi rwaga niwe ufite umuntu. Umwanzuro ngiye kubabwira ni uwa nyuma, nta wundi muntu wemerewe kuwurengaho. Zongera gusanga hari umuntu wabaza ingurube iwabo. Wamutwara iki? Icyuma kizaba kimaze kuyibaga kizamwogosha umusatsi. Ikindi kintu cya nyuma nababwira, hari abagabo mufite amanyanga kutishyura abana banyu amashuri. Ha mutekano mufite, aranda mwizeye big boy, tuzicana namwe. Ngenda nanzuye, ntajya undi muntu wongera kumaza ikindi kibazo. Mudugu, ngenda kubwiza ukuri, nyuma y'ibyo uvuze, aho kugira nzave ku nyama y'ingurube uzanyogosheshe icyo cyuma, ngenda nigendera. Urafashe umwanzuro muzima. Uriya mwanzuro ni uw'imbwa. Umva ibintu atangiye kwivugishwa ngo muhabyaye abana, ngo kubishyurira, ariko ubyara abana 20, ko twababyaye ubundi mituweli ikiri kuri 3, wowe uzishyura 20,000 we. Uriya Ibyo niwe ni ibikureba nawe muzikorera. Uriya niwe mugabo, kubera ko njye n'inkoni iwanjye nawe kamaguru nzatema kandi uzabibona. Oye, we nimba ufite imbaraga nzabirebera iwanjye. Kumira ni amafunji. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.